Hano ndagutama. Noneho uyu munsi turabaho witera. Mpandagazi urabona twabuze abantu twibamwe. Abantu bari kunyura hano. Mu gitondo pe, kugeza abaza. Urumva, twebwe ubu ngubu ntibibona byakaze akagare kazo. None nta kibazo. Nta by'imikino bya niba gararize ngo tunangwa ngo tugize imwe ngo tugize ibiki. Turamuretse, ntacyo kumureka. We niwo nkunda kubona ukifite ibintu by'imwe mani uzatuve muri genge niba ibyo ngibyo. Ubu ngubu noneho mara. Abonye imikino mani. Ibintu by'imikino uba urimo namwe ntabwo uba ubona umuntu abayeho. Ngo tumureke. Bwagize ngo byazima imikino. Ubwo se ko bakatiye. Igare mani. Ihe yaje. Wadomoye. Ufashe ukuntu ugiye kugenda, wumva? Ugiye kugira master plan ukuntu mugiye kugenda. Wowe ugiye kugira ute? Ugiye kujya kwisoko igihe nawe, sibyo? Ngo Munezero wowe asigaye hano. Asigare hano. Noneho usigara hano, urumva? Yiririshe nyine amutere impuhwe, namara kumutera impuhwe aze abimugiye mu munyanya nyine baramuhoza twitwara irenganya. Akagaraje. Tugende tugende. Urumva kandi urire neza kandi Ari cyane, man. uragira iyo nama ndakwereka. Uri kuvuga. Nanjye kanze nsigare niririsha ku buryo ndamutera impuhwe. Ese kandi ibi ni ikira? Uyu mukobwa se ari kurizwa n'iki koko? Ibi ni ibiki mwoka hekamwe? Noneho mbonye ese ibi ni ibiki? Niko muko ubaye iki? Ari kusemana noneho niko muko uri kurira, uri kurizwa n'iki koko? Umukobwa si uwakayitarera na babagize ute? Hano banyambura ibintu nari mfite. Reka reka, ni bande se ko ntabwo mvuye, ko ntabwo mvuye? Aho ngaho bari kuri. Sha ihangane rwose, haguruka. Bakwambuye telefoni se? Bakwambuye telefoni? Sha ihangane, wigumya kurira. Nuko bigenda, ibisambo byo muri iki gihe byaranasaze. Ubwo nyine barayitwaye. Nuse wari uvuye hamwe? Ayiwe, sha ihangane we, sha barayitwaye mbese. Ariko semana nyagasani. Igare ryanjye bararitwaye mwoga heka munsi. Igare ryanjye ni igare ryanjye bararitwaye we! Iwowowo! Inaha ntabwo mutabaragara. Ariko si ibintu iki ko bararijyanye pe? Naho umukobwa ahise agenda none ari heze we? Ahise ajya. Ariko se koko ni imitwe sha yantekeraga kugira ngo ujya yirizaga disi. Ubu se ndabigenza? Ni akagare kanjye. Ariko mani ntabwo narangira, ntabwo turabona nyine. Kuri ball man. Tubatega uyu munsi abantu ni ukubakoramo akazi. Kuri ball. Ubu turabona undi muntu uranyura. Nyine nicyo cyose cyo kugira turebe turebe. Amare dundura imihanda, dundura imihanda. Uyu munsi batega. Dusimbure ball, sibyo? Tujya kuyibitsa kwa Claude. Tuvayo, urumva? Dundura imihanda. Tukidukoreye umuti, tukidukoreye imiti. Umunsi none Just indi boro ni gutura ino nto turara mu kabari no bikazaturenga. Mwakabari niko mutekereza. Kari agasakozi. Urabona kabuzemo nk'ibihumbi nka 20 karimo. Agatelefone, agatelefone. Kari agatelefone, kari agatelefone. Cyangwa kino. Nyine twabigabanira hamwe. Byari byari. Wowe wadukoze sibi. Mugabanye umubare. Ukageza n'ibintu by'ubwenge nk'ibyo by'amani twigana ubwenge bw'umuntu. Basita hagarara. Ugiye gutereta. Ubu bagiye kugira. Se ko mbona muri kunzenguruka. Wari uducitse rero turakwereza. Mwumve nyine. Musigare nyine muri Twe tugiye kukagira nyine. Ugiye kumuta mu mani. Wowe ugiye kugira ngo. Bamaze kutuvumbuza. Ni ugenda bakina iki? Imyenda. Bamaze kutuvumbura Mageragere se ya mbere ndakora. Oya, amageragere nta mu gipangu. Undi mupangu nabonye, sibyo? Umwe agiye kwipfisha, sibyo? Ajya no mu muhanda Wapfuye. nk'uwapfuye, urumva? Undi yishe no mu rubingo, sibyo? Undi yishe impande. Impande. Hanyuma ku buryo wandi uryamye mu muhanda, sibyo? Niharamuka haje umuntu ngajya nyine akamugira impuhwe nyine ngo umurava yagiye ndetse ngo wapfuye, urumva? Atagira ute amufata no kumufata, ndetse tujye gutabara nyine dushake twite twigenge no mupangu turaca hano kugira ngo nabonye igihuka. Ni wowe reba, wowe urinjira uyu nguyu urabona n'umukobwa bahita bavuga wowe urinjira, wowe uramutse umufashe gutya ntabwo yakuvamo no mupangu. Uyu Ubwo nawe nguyu rero uyaraza kwisha mu rubingo, njye nishe impande yawe. Aho kugira umupangu. Ubwo we wowe Njye kanitsinde hano. nabi ntakintu. Yaje. Ubona mana yafashe abantu. Wowe ntugende gende. Bake nanjye kanze. Ubundi ni ya yindi wa muginga we. Sawa, nta kibazo. Uzaturaguriza uzakwereka. Ubizi? Yewe. Rero amani. Ejo bundi naragiye me baba bantwaye telefone. Nasize igare ryanjye cyane bari. Umuntu yabaye iki? Mbega ukuntu yapfuye atamenya wese we! Agapfu muragahambira. Wiki Maze ubwo ntari riborosa ahubwo mwe. reka da. Uzi ko wa muntu ari muzima mu Wa muntu ni muzima we. cyahaguruka mu Reka tumugirire impuhwe tumubabarire. Ubwo si uzuza umunwa wawe. Hano hari n'ikindi we. Kiri he? Hano hari n'ikindi. Kiri iki ni cyo kiri cyatumye igare ryanjye ni icyo riri rwose iki gikorana n'uyu nguyu rwose nababonye. Ntabwo ari wowe wajya wiriza ngo Mwebwe mwirirwa mwiba ibintu by'abandi Ntabwo ari sha. wowe. Amagare murayamaze n'amafone y'abandi gusa. Turabajyana kuri polisi, turabajyana. Mwatubabarira rwose, mutubabarire. Ariko njyewe ni ubwa mbere numva barabivuga byose. Igare ryanjye mwajyanye murariza. Mwumva mu rubingo mvuga. Umva n'ikindi we, Mugifate. ikindi we, dore n'ikindi kintu we. Reba. Igare ryanjye ugomba kurizana. Kiriya gikobwa mwari muri kumwe akiririshaga ugasanga cyicaye inyuma. Igare ryanjye, igare ryanjye. Uriya mukobwa ntabwo ari uwawe. Abacitse pe, abacitse. Ahita yibira mu mazi rwose, ntabwo tuzi ukuntu bigiye. Mbese wa mukobwa we yagiye. Araducitse. Imana yanyu, none n'ikindi ni ibiki? Iki ni igisambo. Uyu